nsaba amafaranga ndamubwinire bamwipantaro azamura Pridas Gabriel nkayimumenaho nkamubwinire kankubatiza umugore yarakuroze urumva yabaga ari inzoga itongerereye kuri nyabingi y'iryo hembe bivuga ngo ndashima Imana kandi n'umutima wanjye wose yuko yankuye muri ibyo bigirwa mana inkura mu byaha inkura mu kunywa inzoga. Yesu ashimwe cyane. Turabashohoje bantu muhora mudukurikiye kuri Baho TV, ikinyamakuru cyo guvugiraho ubutumwa, hano twumva Imana ibitangaza yakoze, aho twumva Imana uko igenda ivugana natwe. Yesu ashimwe cyane. Ndabashuje rero mwe muhora mudukurikira uko bwije nuko bukeye, Imana ibaho umugisha kandi ibagurira imbago mu izina rya Yesu. Jewe ubari imbere nitwa Sengiyumva Emmanuel Baho, nkaba kuri munziho ndi pastor. Yesu ashimwe cyane. Nkaba umwana w'Imana wahamagawe bikomeye bikaze, ariko Uwiteka aramamagara, ari byo tugiye kujyamo uyu munsi. Nongeye kubasuhuza abadukurikira bari muri Amerika hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye. Turabashuhuje inshuti zose duhurira kuri uru rubuga cyangwa se kuri iyi channel, n'abandi mu cyiza. Imana ibaho umugisha. Ndabashuhuje mvuga ngo Uwiteka biteho mu izina rya Yesu. Tugiye rero kuvuga ijambo ry'Imana, ariko iri jambo nk'uko nari narabibasezeranyije ngiye kubatangira mbaha ubuhamya bw'ubuzima cyangwa se bwaho Uwiteka Imana Nyiringabo yankuye. Wigira ubwoba wowe ukiri ahantu wumva hakomeye, naho Imana itagukura naho itakugeza. Imana ishimwe cyane. Tugiye kubivugaho. Ubu buhamya buzaba burebure, buzaba bunini, kandi ndumva buzagira abantu buvana ahantu bukagira ahandi bubinjiza, cyane abagabo, ikindi ababyeyi. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru itugirire neza. Ababyeyi cyane cyane bafite abagabo bari bameze nkanjye kera nyinywa inzoga. Tutarajya kure rero reka tubanze dusenga Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Ariko tutarasenga ndi kumwe n'umutumishi tugiye gukorana muri aka kanya. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibagirire neza, ibarengere kandi batabare. Reka twese twubashye Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Tubanze dusenge tuyibwire ngo Mana warakoze kandi na n'ubu uracyakora. Twubashye Imana. Uruwera wa Isiraheli ufite imbaraga n'ubushobozi, uravuga bikaba, wategeka bigakomera. Muri iki gitondo kuri uyu munsi wa mbere turagushimye, tuvuga ngo akira amashimwe n'icyubahiro kuko wabanye natwe. Uwiteka wabanye n'abagabo, ubana n'ababyeyi, ubana n'abakobwa, ubana n'abasore. Uwiteka wabanye n'abana batoya, warakoze. Turagushimye, tuguhaye icyubahiro. Haleluya. Wabanye n'abakozi bawe Uwiteka Byiringiro Bizima, ubana n'umugabo tugiye kubana muri aka kanya karuranga Pastor. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ushimwe kuko wabanye nawe n'umuryango we. Uwiteka wabanye na cameraman turi kumwe aha ngaha. Uwiteka ntacyo utakoze nubwo umwanzi yarashe, ariko Uwiteka watubereye ingabo idukingira. Wabanye n'abadukurikiye Uwiteka ubabera ingabo ibakingira ku manywa na nijoro, urabarengera urabatabara. Uwiteka turagushimye wumve yuko tugushimye. Tugiye rero kugomeza kukwamamaza Uwiteka Byiringiro Bizima. Unyemerere mu kanya kose turi bumara aha ngaha, ubane natwe kandi imirimo n'ibitangaza bikoreke mu izina rya Yesu. Ngaho aya masaha buri umwe wese umwuka wawe wera umumanukire
kuwudukurikiye kuwo turi kumwe, imbaraga zawe zigote, igitinyiro cyawe kigote, imirimo n'ibitangaza byerekanirwe kuri twe n'abadukurikiye twese, byerekanirwe kuri bo, uganze kandi utegeke kuko uri Imana. Abarwayi barwaye ubakize mu izina rya Yesu, bacyumva Uwiteka byiringiro bizima, giti cy'inganzamarumbu ijambo ryawe yuko bakwiriye kubaho. Uwiteka byiringiro bizima, nabo bakire nibarangiza bashima izina ryawe. Ganza rero utegeke kuko uri Imana, ni mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe cyane. Reka dusabe muntu tugiye gufatanya abanza dusomere ijambo ry'Imana, tugaruke turi dutanga ubuhamya. Ni karibu dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Ezekiel ibice byaho 16. Imana yo mu ijuru itugirira neza. Haleluya. Haravuze ngo i Yerusalemu hagereranywa n'umugore wabaye maraya. 13:1. Ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu, menyesha i Yerusalemu ibizira byaho, uvuge uti uku niko umwami Uwiteka abwira ab'i Yerusalemu, inkomoko yawe na kavukire yawe uri uwo mu gihugu cy'i Kanani, so yari umwamori, nawe nyoko yari umuhetikazi. Kavukire yawe umunsi wavutseho umukungwe wawe ntibawushaririye, kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubonere. Ntabwo waruhije usigwa n'akamuri, habe no gushyira mu twahi tw'abana, mu twahi tw'impinja. Ntawakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawaga. 6. Nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Nukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Nakugwije nk'ibimera mu murima, uragwira kandi urakura, ugira uburanga buhebuje. Amabere yawe arashimangira, n'umusatsi wawe urakura, ariko waratawe ari ntacyo wambaye. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Imana imuha umugisha mu izina rya Yesu. Iravuga ngo tubeho tubaho. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Rero tugiye gutangira dutanga ubuhamya. Imana ishimwe, nayo igaraguraga mu ivata, yewe ubari imbere Pastor Sengiyumva Emmanuel baho, ariko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru iravuga ngo mbeho mbaho. Sibyo Karuro? Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Jewe ubari imbere nk'uko nabibabwiye, navukiye mu karere ka Nyanza, ubu ngubu mbariho ngirira imyaka 2. Mu mwaka wa 3 ndimuka njya mu kahoze yari komine Kigoma kera, ubu ni akarere ka Ruhango, njya gukurererwayo, ariko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yari mfiteho umugambi. Yesu ashimwe cyane. Mvuka sinamenye papa umbyara, ariko mama aho yari yarashatse nabashije kujya kurererwayo, nitwa Ikinyendaro. Yesu ashimwe cyane. Ndashima Imana cyane, mbaho mu buzima bukomeye. Urumva Karuro? Ndabyumva pastor. N'abandi badukurikiye, mbaho mu buzima bukomeye. Nsanga mama ahantu yari yarashatse, aho hantu hahoze ari muri komine ya Kigoma, ubu ni mu karere ka Ruhango. Oya, ubu ni muri Nyanza, naho bashyize muri Nyanza. Ndangije mbaho mu myaka 2,
mbayeho mu myaka 2 mwebwe mudukurikiranye navuze ngo Uwiteka naho atagukura naho atagira gute naho atakugeza. Ndangije mageze mama w'uwo mugabo wa mama ni ukuvuga yari nyogokuru niko nabyita, yari afite ihembe yari yarasasiye ku ruhande rw'iziko hari umusambi risasiye ryari ihembe, ntago ari ibintu by'inuza byo kuvuga ngo ihembe ritagara, ryari ihembe rigaragara ry'inka. Iryo hembe ryari iry'inka ryari iry'ihene? Ryari iry'inka ubona ikiri noya. Inka ubona yenda yari gitangira gukura ikuza amahembe, ariko uburyo ryari rishinze nanjye si wabimbaza. Iryo hembe ryahoragaho igicuma cy'urwagwa, hanyuma icyo gicuma buri gihe bakajya bakimeraho. Urumva nari mfite imyaka 2 hafi n'igice, ndangije uko barimeragaho ndinyweraho buri gihe nimugoroba mu gitondo, bakambwira ngo genda mwana wacu ngo hariya kuri kiriya gicuma ngo unywe nurangiza ni wikura ugende. Ndinyweraho nangira gutyo, mba kuri ibyo bintu, kuri iryo hembe nywera kuri Nyabingi, banamba kuri Nyabingi. Igihe kigeze ngize imyaka 3 batangira kundagiza inka, nkomeza bya bintu byo kunywera kuri rya hembe, ariko Imana yo kabyara yo gaheka yarinziho umugambi. Ndangije muri iyo myaka nari nimagazemo, nta muntu wambwiraga ati bimeze gute. Pastor, nkuko tubikunze kubyumva kenshi nk'umunyamakuru w'ikinyamakuru Baho TV, mu by'ukuri iyo uvuga ku kintu kijyanye n'ihembe hari abantu badashobora gusobanukirwa neza, ariko se nk'iryo hembe ubundi rifata umuntu gute, bigenda gute? Iri hembe uko rifata umuntu, urumva yabaga ari inzoga itongerereye kuri Nyabingi y'iryo hembe. Bivuge ngo uko jyewe nayinywaga, najyaga mbwira abantu ngo nanyweye inzoga jyewe utari guterura cyangwa utari kubasha. Uko nabaga ndinywereyeho bo baratongeraga babaga batongereye ya nzoga nanywereyeho nanyweye. Uko noneho jyewe nyinyweye mwarushaho kumva ndi umwana mutoya, nkagira icyaka kirenze ikindi cyaka. Ndashaka kubwira abantu, hari igihe mubona umuntu anywa inzoga mukagira ngo ni ibintu yenda yihangishije, kandi ari ibitererano bagize gute bamuterereje. Bivuze ngo rero kubakurikiye TV Baho, Pastor Baho, mu by'ukuri iyo ubonye ibintu akenshi abantu bose bakunda kunywa inzoga ugasanga biyahuza ibiyobyabwenge, bivuze ko hari inkomoko biba byaturutseho. Bakunzi bakurikiranye rero Baho TV, turabibutsa ko icyambere kugira ngo ujye ukomeza gukurikirana ibi biganiro byacu, kandi subscribe kugira ngo ibiganiro dushyizeho ujye ubibona kenshi. Pastor Baho, iyo utubwiye nk'ibyo bintu hari abantu bakiri batoye ubu ngubu badashobora gusobanukirwa, twabyirinda gute? Ndashaka kuvuga ngo Imana yo yonyine niyo ifite ububasha bwo kubirinda, ariko imba warageze mu nzu y'Imana ugasenga, ubwabyo ibyo bintu ntago wongera kujya kubipfukamira, kuko ubu tuvugana nubwo uwo mukecuru wabinkoreraga yenda yapfuye, ariko ubu ngubu naho nagera hose ibyo bintu nakabasha kumenya ibyo ari byo. None se ukurikije nubwo wenda uwo mukecuru atakiriho ngo abe yabigukorera, ntibishobora kugukurikirana aho waba waragiye? Nibyo nzagomeza mbabwira nyimara kumenya Imana, nyakira umwami Yesu n'umukiza. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru yarambwiye ngo imvanyeho karande za Nyabingi za Bigayiri. Ikibimvanaho ubu ngubu ntago byankurikiranye, nta nubwo byambasha. Bivuge ngo iki rero, bivuge ngo Imana ikimara kukumenya ugasanga wigaragura mu ivatiri, ijambo niko twarisomye
nta muntu wigeze agucira akari urutega, nta muntu wigeze akurengera, nta muntu wigeze agutabara. Bivuge ngo niho kugira gute, niko kuvanwa muri iryo vata ry'ibibi bagushyizemo. Nanjye Imana ikimara kumvanamo kugeza uyu munsi, ngewe ndashima Imana, ndi mushumba, ahubwo mvanaho abandi imyaku, nkabavanaho ibyo bintu. Bivuge ngo nanjye Imana yamaye ubutwari, yamaye ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo, ku buryo nta kindi cyagira gute cyambaho kuri ibyo bintu bankoreye byose. bivuze yuko ukimara kuva muri ibyo byaguhaga imbaraga zo kunywa izo nzoga, ugakora n'ibindi bitandukanye, ukabasha kwegera ugakizwa. Imana yaguhaye ubundi bubasha budasanzwe bwo kunesha ibyo byose. Uko niko kuri munyamakuru w'iki kinyamakuru Baho TV. Urumva Imana yikuvanye bundi mu ivata ni ibyaha. Ivata ni ibintu wabayemo. Jewe nabagamo nk'inzoga, nkarara mu kabari nkakirirwamo. Ngira ngo nzababwira yuko n'umugore wanjye ataryaga. Igihe kimwe kizagera tuzane, nubwo namuhahiraga nk'umufungo w'ibijumba wa 50 muri 2 kangahe wari nk'igitebo. Nkamubwiye ni ibijumba bizamara igihe, ayandi yose nkajya kuyatsinda mu kabari. Nabaga mu kazu kanzugurunya k'ibihumbi 4, ariko nako simbashe kukishyura. Naba namuguriye agapasu ka musazi k'igitenge, mwumva yuko nakoze. Bivuge ngo rero tuzagenda tubabwira. Ariko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru, yo kabyara, yo gaheka, iyo yagufashe ikakuvana muri ibi bigirwamana, iguha ububasha n'ubushobozi, ikaguha kumva ufite ayandi mahoro, waravuye muri bya bindi abana b'abantu bagize gute bagushyizemo. Ndashaka kubwira yuko jewe bandoga cyangwa se bankorera ibi bintu, nari umuntu udafatika, umuntu wari warananutse, umuntu wari umeze nk'akantu kakazimu kagize, umuntu wari utukuye amaso ku buryo ibintu byari hatari. Ariko Imana ikibinkuraho, yo kabyara yo gaheka, imindurira ubuzima. Bivuge ngo rero na n'uyu munsi, uyu munsi Imana igukuye ku bigirwamana, ibiguhaye ububasha. Niki wagira inama abagabo bagenzi bawe kuri iki gihe tubona benshi harabo mu buru ugasanga banywa inzoga, yewe no gutaha mu rugo ugasanga biramugoye kumenya iwe? Nk'abo bagabo niki uba wabagiraho inama mu by'ukuri ukurikije nk'uko wowe wari umeze muri icyo gihe? Yesu ashimwe cyane, urakoze cyane, mbajije ikibazo cyiza. Ndashaka kubwira abagabo badukurikiye bari muri ibi bintu, bakwiriye kuza imbere y'Imana, bakabasha kubaza Imana cyangwa se bakegera Imana. Nayo iyo wayegereye ikuvana haba mu bigirwamana. Urumva imba hari umugabo unywa inzoga nkanjye waziraragamo, yewe nanywaga bikageraho ngatanga n'ibyangombwa byanjye, nkavuga izi nzoga zisigaye nyamuneka mugire gute, muzimbikire nimuzitange. Mbona yenda urwagwa mwidomora rugiye gushiramo, ngatanga ibyangombwa nkavuga ni rusigaye n'urwanjye. Bivuge ngo urumva ibintu byanywaga ntago byari jewe. Hari gihe rero we mugabo udukurikiranye unywa inzoga ukumva yenda ni ibintu bigize biguteye ishema. Ntago ari ishema, ahubwo inzoga hari igihe uzinywa hari ibintu bagutambyeho iwanyu bakoraga. Kuko nzababwira uko byageragaho igihe bakahashyira imbehe y'inyama, bakahashyira ibintu byo bitandukanye, bakaza gusa nkaho baterekera. Ibyo ngibyo tuzabivugaho. Bivuge ngo rero we mugabo nkurikiye umeze nkanjye, ndakugira inama wegere abakozi b'Imana aho uri, cyangwa se uzunyegere tuganire dufatanye gusenga Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Icyo nzi nahitagukura nahitagira gute nahitakugeza. Ariko iyo tubona benshi hari uburyo akubwira ati kongeye kureka inzoga ntago nabishobora kuko amibe zanyica.
mu by'ukuri wowe ukimara kureka inzoga wabishobojwe gute ku buryo ugenda uyicikaho bikarangira wumva nta mutima wo kongera gukomeza gukenera kunywa iyo nzoga? urakoze cyane. Nibyo abagabo bamwe usanga bavuga ngo amibe karura amibe reka biriya ni ibyiyumviro by'abazimu by'abadayimoni. maze imyaka igera mu 10 ndetse inzoga na amibe ndwara na nyeya. Ndashaka kukubwira wowe iyo wakiriye umwami Yesu n'umukiza akurinda ibindi birwara byose. Turabyumva, ariko hari ukuntu umuntu akizwa akinjira mu rusengero akabatizwa akiga pe abishaka abikunze, ariko ejo yahura na bagenzi bati we warayobye byakugendekeye nabi utubereye imbwa uri ikigoryi, bakamubwira amagambo utabasha no gusobanura. Ariko hari ushobora kugenda gake gake, ejo akajya kunywa gakeya, ejo akagaruka akajya gusenga, wenda bikazarinda birangira abashije gukizwa. Wowe byagukundiye gute ko hari benshi binanira? Jewe uko byankundiye, nari mfite mugabo w'inshuti yanjye aza gukizwa mbere yanjye. Ndumva nanjye ariko namubwiraga urakoze cyane, urakoze kumbaza icyo kibazo, ku buryo nafataga byeri nkayimumenaho nkamubwira ni reka nkubatize umugore yarakuroze, nk'uko ubu ngubu bavuga yuko nyina neza yandoze, kandi hoya nta burozi nabwo. Umugabo w'inshuti yanjye nk'uko Karuranga yakizwa, akambwira ati ngwino nkwereka aho uhora uvuga yuko umugore yandogeye nirirwa mu bihuru. Najyaga mubwira ngo yirirwa mu bihuru asenga. Arangije aza mu gitondo kare arambwira ati uyu munsi bijya bimbabaza nagakiriho, Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru gusa ibyo byonyine sinzi ikizamugororera. Yakoze umurimo we nubwo yitabye Imana, ariko ndumva ku mutima wanjye njya mora mutekereza. Araza arambwira ati uyu munsi turi bujyane. Nari nashye saa 12 z'mu gitondo, inzoga zari ziri kunukaho ngenda sinda, mboneraho no gusuhuza Pastor Gade hari hose. Ndangije arambwira ati tujyane. Jewe nagiye mu rusengero ndi bumaremo iminota 30. Burya ikintu cya mbere icyo nakubwira shuti yanjye, guha umwanya Imana, ibyo byonyine biguha kuva mu bibi, noneho bikaguha kuva no muri ba bantu. Kuko nanjye iryo jambo mbajije bajyaga bambwira ngo bahubaye imbwa, nkuko nanjye uwo muntu wanjyanye namubwiraga ni wabaye imbwa, ariko nago buba ari ububwa. Mbabwire bagabo badukurikiranye, mbabwire shuti zanjye, nago umugabo iyo ugiye ku Mana nago bubaye imbwa, ahubwo nibwo bugabo, nibwo kukurikira Imana ukava mu byaha ukavuga uti njyewe ndashaka kumva imbaraga z'Imana. Bivuge ngo nawe iyo ujyanye umutima ukunze, utavuga ngo ese ubu ngubu nindeka icupa biremera. Jewe rero naragiye uwo munsi, nzabibabwira, nyura ku gikarabiro, ndangije ndagenda ndicara, nari kumaramo iminota 30, ahubwo navuyemo saa 11. Nzababwira ni uko byagiye bigenda. Mvuyemo saa 11, ndaza nsubira mu kabari, ariko uwo munsi duhereye aho ngaho duhiniyaho nzababwira uko byangendekeye. Yesu ashimwe cyane. Bivuge ngo mwebwe imbawara wumva ufite ishyaka n'umuhati byo kujya gusanga Imana, yisange, kuko iyo igufasha kuva mu bibi, igufasha kujya ahandi hazima, kuko mu kabari nta kiza kiriyo. Bakunzi badukurikiye kuri Baho TV, byoroshye, ntabwo byoroshye, ni burebure cyane, ariko uko byagenda kose wowe kanda subscribe kugira ngo umuntu wese azajya akurikirana iki kiganiro, nidushyiraho ikindi ubashe gukurikirana ubu buhamya bw'uyu mugabo ni burebure. Mbere yuko dusoza rero, niki washishikariza abanyarwanda bagukurikiye ndetse abari hanze no mu bindi bihugu bitandukanye, kugira ngo bajye bamenya neza wowe uburyo wakijijwe, uburyo byagenze? Hari byinshi tuzagenda dukomeza gukurikirana, ariko wasoza ubwira iki abanyarwanda bagukurikiye? Soza mbwira abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga badukurikiye, abo tujya dusenga na dufata ibihe byo gusenga. Icyambere ni ukwizera
y'uko umwami Yesu akiza kandi abohora. Kabiri ni uguha umwanya Imana. Gatatu ni ukumva yuko ibigirwamana nta kintu bimaze ahubwo ukegera Imana. Shingiye ko hari abantu benshi tujya dusengera bavuye mu bapfumu, bagiye bamarirayo imitungo yabo, ariko ku Mana ni ukuza wowe wenyine n'umutima wawe, nta bindi biguzi, nta bindi bigusaba. Imana yakora imirimo n'ibitangaza ugashima gitari. Icyo nabasaba ni ukuza imbere y'Imana no guhagararana n'Imana, hanyuma ibindi byose Uwiteka akazagira gute, akazabyikorera. Kandi icyo mbasaba muri ibi bihe bigoye ni ukujya mu nzira y'agakiza gusa. Yesu ashimwe cyane. Bivuge ngo rero nta kindi kibasha kukurokora atari Imana yonyine. Umupfumu wamujyaho nagira icyo akumarira akaguha imiti, akagira gute, imiti nigira ikimara, ariko Imana yo kabyara umuti itanga wonyine uturokora henshi. Yesu ashimwe cyane. Kandi ikirenze kuri ibyo izaduha n'ubugingo. Yesu ashimwe cyane. Rero turanezerewe kandi tuzakomeza kubabwira uko ibintu bimeze. Ndashaka kubwira abamama muhumure, nta hantu Imana itakura abagabo banyu. Byari bikomeye iwanjye, ndarandwana, ndari ibintu bikomeye bimeze nabi, byari bikomeye mu mudugudu ntuyemo, nari ntuyemo, nta mahoro ntanga mu mudugudu, induru zivuga ko bwije nuko bukeye, ariko ndashima Imana. Ntayitagukura ngo ikugire uwayo, ikugire umushumba. Icyambere nukiyoberanye ku Mana. Ngwino wese niwiyoberanya naho uzaba uvuye naho uzaba ugiye. Hari benshi turi kuva twitwa ngo twavuye mu byaha ariko tukiyoberanya, ugasanga abantu bariyoberanya, cyangwa inzoga zihisha, Pasiteri Karuranga ngira ngo urabizi. Hari benshi tujya tusengera Imana ikaduhishurira, ariko wowe nuva ku cyaha ukivuyeho byose bizemera. Ndabashimye rero, reka kuri ibyo ngibyo nsengera abagabo badukurikiranye, nsengera abamama bafite ingo nk'izo nari mfite muri iyo minsi, hanyuma tubwire Imana ngo Mana agira icyo ukora mu miryango imeze gutya. Yesu ashimwe cyane. Mana itugirire neza, turengere kandi dutabare, kandi twambike imbaraga. Naho Imana itagukura. Ijambo twasomye ngo maze nta n'umuntu wari warigeza gushabirira. Muri iki kintu urimo nta muntu wakubwira ngo vamo, nta muntu wakubwira ngo gira, ariko Imana iragushaka kugira ngo uve mu byaha, uve mu kabari, uve mu bigirwamana, uve mu kuraguza, uve mu bapfumu, uve mu businzi, mu busambanyi. Kuko ibi byose ndabyibuka njya gukizwa, nagezeyo barambwira ngo nihana dukeya kuko nanukaga inzoga. Ndangije mazije kwihana, wari uri kunyihanisha arambwira ngo ihane n'ibindi. Iki gihe iki niki wagiye gusambana hana. Nzababwira kuntu Nyiraneza yagiye mu gitondo ansaba amafaranga, ndamubwira nireba mu ipantaro, azamura Pridas. Bivuge ngo ndashima Imana kandi n'umutima wanjye wose yuko yankuye muri ibyo bigirwamana, inkura mu byaha, inkura mu kunywa inzoga, inkura ahubwo ingira umwana wayo. Ubu ndi umwana wayo mu rugo, ndi umwana wayo. Kandi abenshi murabibona, hari n'ibindi muzabona. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru izajya itufasha, hanyuma dukore tukomeze tuvuge ijambo ry'Imana. Nshimye Imana rero yuko igitunezeza aho abana b'abantu batubabaje. Ubu ndanezerewe. Reka nawe unkurikiye wumve yuko umunezero wa mbere ari kuri Kristo, nta n'ahandi. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ishimwe cyane kandi habwe icyubahiro. Reka dufatanye dusenge.
mvuga ngo inomero yanjye uyishaka 078779 ngira ngo abamama mubona abantu benshi bashima izina ry'Uwiteka ibyo yakoze bitangaza yakoze. Abagabo namwe mugiye kuza turacyakomeje, hari n'ibindi bizanyuraho. Yesu ashimwe cyane. Ngwino rero ku Mana niho ubuhungiro buri, n'ahandi hose wapi. Reka tuzamuye ikiganza Uwiteka tumuhamagare aho uri udukurikiye. Uko nzamuye ikiganza ukurikirana iyi video nawe uzazamura ikiganza, hanyuma iri sengesho dusenze rizagukore ku mutima, rizagira aho rikuvana, rizagira aho rikugeza. Uri Imana nziza kandi uri Imana rubasha, urashoboye nta cyakunaniye. Uri ubwugamo bw'umugaru, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba. Jyewe ndagushimye, ndakunezererewe kuko uri Imana. Haleluya! Aya masaha, uyu mwanya, uyu munota, Uwiteka nibutsa aho wankuye, nkuramburiye amaboko kandi byiringiro bizima. Waravuze ngo ukihamvana umaye ububasha bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo. Hari abagabo bagenzi banjye bari muri ibi ngibi narindimo kera. Ndavuze ngo imbaraga zawe nizibavaneye, magurukije ingabo ziturutse mu gihugu cyo mu ijuru kugira ngo zibarwanire, zibavane ku bigirwamana, zibavane Uwiteka byiringiro bizima aho batabasha kwikura. Ababyeyi bafite izi ngo nk'izo nari mfite, Uwiteka ndabasengeye, bafashe kandi ubaha umutima wo gukomera, nabo basenge kuko Uwiteka gusenga bikingura ijuru kandi gusenga bitanga amahoro. Nanjye Uwiteka byiringiro bizima nzahora ngushima, nzahora nkuvuga, nzahora nkwamamaza, nzahora Uwiteka nkuvuga hose kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ni mu izina rya Yesu, amen.